Cheri wanje kubona na boye buryo manje mbere manje ni cheri wa mwemeruka kubonana ati kubonana mu boye buryo wabona babonana mu buryo bwinshi nge turirwana umva namukangiye yo namwitonzwa turi kumwe urumva rero mwaje neka nkubaze nibura niki cyari cyakubangamira mu ijoro hagati yawe nawe ngewe Shiru kibanga cyambanga mirase agona rumba y'ikinyo sheri yaganiwe agona ni ibintu bi yari agona ukabyumva ni bibasanzwe agona wose oshera gonye wa nago ngiye wanje agona ariko ngiye nshaka kuba ngona rero biri ni ibintu bisanzwe ukugona ni bisanzwe ari kwa ku sheri kete ngo ndanye nkawo ni ngomora kwa mbangamiye ariko ndi kumwe na sheri wanje ntago mbangamiye bya kora byose ntago byo bibangamiye ndimo neza kabisa ereka kuri ari we ryari cyangwa aherwa kuri ari wawe ryari ngewe ijoro ryakeye eh subona narone ndi burare neza muhaji nakoye ako muhaji ara aga scandal kigeze kubaho rekana nako nka kubaze ugikina Dubai ngo wigeze kwambukiranya intara ngo ujya kunywa kabyeri wateze private jet wateze iki kanye umuntu araje gusinya sheke ya miliyoni 100 appartement biranziza cyane arahirye yanditse kuri keza abwira ati ndashaka mu gitondo tubyuke tujya mu murenge babone mwanya wo gutekereza Reka nangire ngusuze cyane nkwifuriza ibihe byiza hano hose uherereye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze hari abantu b'inshuti zanjye babimasisi by'umwihariko nibo abantu mba nifuza kujya nsuhuze ngitangira kuko nibo bantu bampa feedback kutwandikira comments ni by'agaciro cyane kutubwira ibyo duhindura cyangwa ibyo twakongera mu kiganiro nabyo biranshimisha noneho rero ngiye ni Blaze na cyahindutse nk'uko bisanzwe byimereye ni joint ya Urugendo TV ndetse na Iris navuga ko ari umunsi nyine Imana ibagenye twishime tunezerwe ndetse ku nzego zose muvuni fresh Yemba mura meze neza cyane. Nyakirira umuntu kuri hafi. Yikoreye igize. Ubwiza. Reka nisubize abantu bose badukurikiye abantu bose bakurikiye Urugendo TV. Tuzasubiza abahereye bose bari mu majyepfo bari mu majyaruguru. Burasazuba abari mu mujyi wa Kigali. Bose tubasuje kandi twizera ko badukurikira gatanu kuri gatanu. Abantu bari muri ya ntara yacu ya gatandatu diaspora yo Breze aho rashimira cyane aho tubasuje. Umuntu uri Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo aho uri hose wumva ikinyarwanda. Twizere kumeze neza. Niba utanameze neza bigomba guhinduka ejo bizamera fresh yewe negeranye n'umukobwa ntago nari kujya kuri urwo ruhande muzimpamvu umva kubera ko ndi nzobe cyane nagomba kujya ku ruhande ruri umuntu wirabura kujya nanjye ntasa nka cita all right keza umeze neza miss myinshi bana keza wa the trainer kantangire n'inyodora abantu basigaye bambaza bati keza navuga ngo keza wuhe keza wayaka urumba nyine no kubitandukanya ari keza wayaka ya hakaba na keza wa the trainer ntabwo umuje arahari oya nzi ya ariko nago ngoma yezata we all right rekana kire muhajiri ni umuntu super manager yategeye miliyoni imuca mu myanya y'intoki areba muhaji kari akoze cyane eh imisi myinshi bro meze neza nyuma yo gutsindwa ebana asa neza cyane Ako bro nyuma ya match ngo mwahise mwerekeza i Bugande bana. Ah twakinye ni indi match i Bugande. Mwakinye hano mita mugenda. Mwagiye ryarise. Iryo joro. Iryo joro. Akantu karimo katangaje abantu bose na ukaze. Nuko ikipe y'u Rwanda yatanze ya Uganda muri Uganda. Ngayo. Ya ni staff ni staff yakimeze neza. Niko ngo match yararangiye bafite match retu muri Uganda. Bagombaga kujyayo kugira ngo bajye kwitegura match ya Uganda. Batanga Uganda ikiri mu Rwanda. Ikiri mira ryoshye Kigali. Ari habaye iki? Nyeka ko ari umuvuduko dufite mu iterambere no mu bintu byose u Rwanda rega ntago bizi si byo bintu wowe. Sinajua. All right Muhaji. Super manager gutegeye miliyoni guca mu myanya y'intoki. Wabyakiriye ute bro? Super manager nacyo navuga nyine. Akura muzi? Ya super manager ndamuzi n'umushiti wanjye cyane. Yeye. Buriya ni umushiti wanjye cyane urumva. Ariko nyine yadutegeye biratunanira. Bibaho buriya ni byinshi abantu bagiye dutegera bikanga. Hari ibindi bintu bagutegeye biranga? Byinshi cyane umupira w'amaguru utegera byinshi cyane bikanga. So ni ibintu biba bisanzwe. Ngira ngo nyuma yo kubategerera miliyoni mwese bikagera byanga ndashaka kugira ngo menye umwuka mwari mufite. Mwacu ikimara kurangira. Mwabandi gutegereza ku nsinzwi mwagize cyangwa mwategerezaga kuri kara ka miliyoni kabashitse. Wa akenshi ntabwo twe tujya dutekereza kuri motivation mbere yo gukina.
urabanza tugakora akazi ubone natwe tugasaba motivation ariko nabyo ni byiza nubwo abantu wenda kenshi babifata blague nubwo atayiduha ariko ni motivation kwitwega yaduhaye ni numva na kibazo kirimo kuko nubundi nayo ni motivation n'umuntu watinyutse kubivuga nuko wenda ashobora kuba wenda atatwizeye cyangwa twizeye ariko muri twebwe ntago tubitindaho cyane hari umwe mu bafana watanze comment aravuga ati nubundi ko byabananiye kugera aho bagera bagiye bafata 11 bagakina kuri iyi match utwo dupurime bakatubona ubutaba kazahamagana abandi 11 bakaza bagafata utwo dupurime utaba kajya mu giturage bagakuriye abandi batuje 11 nibizikazarangira abanyarwanda bose muri rusange buri wese agiye yenjoyinga kuri turi dupurime urabikazarashwanyutse mu buzima oya ariko umupira hari igihe ikipe igira ibihe bibi urumva umupira urimo guseka iki abahe ibihe bibi urumva Arsenal iratsindwa ariko hari igihe natsinda sano ibintu twe tunifuza niyo ekipe ibyifuza wateguye neza rero ashaka gutsinda cyangwa nawe ashaka gutegura neza ugatsinda nayo ni gahunda zima nago turi buze kuvuga ngo umwari wacu twamwimye ijambo turajya ngo tubaze tuvugane na muhajiri gatoya iki kintu kibe kiri rwose iri gutrendinga kibanze kibe kiri atukirenye muhaji wowe ubona keza turaje tumugereze ko yazamurashire nubwo abana guturuka gisenyi guturuka mu Rwanda hose impande zose iyo mufite umupira twatubona ko yewana ni badinyo ni bande bose mwe mubona biterwa n'iki kugira ngo muwaje gutsinga umusubirize umupira abamo gutsinda kunganya no gutsindwa so ni ibintu rero yabisanzwe yabisanzwe na za Barcelona ziratsinda umunsi Barcelona banza ari ni hanyuma niba nibaza ari mu myanya y'inyuma kandi ni atari so ibyo ngibyo rero umupira yo gutsinda no gutsinda ako reka tuve kuri muhajiri twamwatatse cyane kandi ngewe keza na bunyari we usamaje ke biteze oh yes ke umeze neza arakantu kubizemo ngo babakinda umusubirizo ngo cyangwa ngo bazajya bajya mu cyaro bafata abantu 11 baze bakine ngo bakubite agapira ubwo umunyamakuru kujya ngo aboneka ara kamiliyoni ka prime baguhamagara muri 11 ugende kubita wigarukire ubwo nubundi rezilita zatuba tuyiza uzajya ugiye gutsindwa no kwitabira keza umeze neza nk'izina ryawe umutambukanya ameze gutuma utware umutware the trainer ako ngo itwaruriye bana uzuki ryo zina narimenye uyu munsi yeah ameze neza ameze neza ke uri mukezi nemvuze ngo uri mukezi kwiza uku kwezi ariko ntagari kwa kundi keza ni mwiza nta muntu utavugishwa ke uri mukwezi kwiza kwa mavuko yeah anniversaire yawe ubushize ntago byari byiza cyane wagize mak accident kali simple ariko ubu ngubu anniversaire yawe yiteguye gute niteguye nkuko ndi wese yategura anniversaire ariko ngiye ikintu cy'ambere no gushima imana kubera ko yenda ubu ngubu nago nariwe naje ngo ngera hangaha nigenza amina ya yenda ariwe harunteruye cyanaje mu kagare ariko no gushima imana ko nabashije gukira nda celebrate nk'abandi bose ko Imana iba yarandinze icyo gihe cyose kandi ntangiye n'undi mwaka mushya ya mba ngomba rero ni ibintu byo kwishimira amina ke ubu rero nahita nkwibariza ahubwo nawe umutambukanya meza ate nabikubajije ariko ukamushimira kanambaye neza bre keza arasa neza uko gahita wija mu kiganiro warebye guturuka ku nkweto mwana twahoranye ibintu byose nuko utazi urufunguzo afite oya hari imfunguzo zitakwirwa mu mfuka byo birazwe hari n'amatelefone adakwirwa ni rwiza cyane rwose nuko ngo umuntu utunze iPhone igezweho nuko ngo version igezweho n'umuntu ufite urufunguzo rwa Benz ushobora kwirwa mu mfuka abigenana n'umuntu ibintu uvuze nibyo nubizi mwaje none uko buri umunyarwandakazi bibaraka none wongeyeho uri umunyarwandakazi nta munyarwandakazi ufite iPhone 13 ngo ishobora kwirwa mu mfuka ntabwo bishoboka twe birashoboka yakwirwa mu mfuka cyangwa isakoshi ke telefone yabiri yayibikije uravugisha ukuri rwose urabona kubera ko mbananga ko ishobora gusona niyo mpamvu mbanabanje nkeshya telefone ihenze ntabwo mvuga n'ukazi wowe kubera ko nawe nkunda kwambara ni cyangwa tebo yicaye hose tebo yicaye hose telefone ibanza ku meza akabona kwicara ku ntebe kabisa kandi rega ni nabyo tubyakira bafite cyarimo kurusha abandi baho smani muhajiri na keza ariko ndabona bafitanye n'ubushuti gena babonye baza aba bantu banza baziranye na kera
Mukanya yarabanje kumuseka kubera iki muganya dutaragiseka muhaji. Oya nago ntsetse muhaji ri ahubwo ntsetse nyine uburyo ububivuzemo ngo Wagiye koza mu cyaro. Ya wagiye koza mu cyaro. Uburyo n'umwe bazana bakuri. Buriya hari ibintu. Eh? Hari ibintu biba bitandukanye. Buriya ntago nyine napfa ufata mikoro. Ngo mvuge nyine umbone ibintu ngusubiza ariko ubifite so ni mano yawe natwe rero umupira ngo kazi kacu ni imano yacu umuntu wo mu cyaro nawe yagombye kuba yazaga kina kuko nawe akeneye kuba mumenye by the way na kara kabrage ntuze kubyumva nk'ukuri urabyumva wa nanye na kabrage nakubwira umunyarwanda byazaje kugera mu myaka 10 byaza kugera mu myaka 10 nibura buri munyarwanda yarabashije gukora kuri miliyoni sivyo niba ngo niba dufite miliyoni 10 n'ibyiza abanyarwanda tukaba dushobora kugira match wenda 30 mu mwaka n'urugero bafashe 11 bagakina match ya mbere bagacaho kubera ko n'ubundi bazatsindwa n'aturabizeza ko bazatsindwa cyangwa tujye n'abantu n'aba views ujye ubatiza n'abantu bamwe no bamwubahereze ko baguhereje eh none se siko eh ufate amavie arakomere naje kumenya ko abavandi hari ufite umuvandimwe mu mavubi ibyo bintu nibyo mu mavubi ako kanwa rukazi mu cyo cyo rukafite mu nyirarume temo jadi mfite mo na harun family umwe ni wa sister undi ni grand frère wabyo mbere uski bintu bitazoroha iryo sana uvuze mwaji breze yawe yamenye ibyo ari byo akubwiye ngo avuze mukuru we na numwana wa mushiki ubwo ngubwo ni numwana wa mushiki we mwana ubwo ni mubyara wawe okay haruna mufanishye haruna ni mukuru wawe mukuru wawe jihad mwana wa sister wanjye none se buriya harya wowe na jihad mukuru ninde ngewe naka reka ibyimyaka byereka tugiborere ninde deba twazafata undi munsi twatumiye na haruna n'abamigi bakaza hangaka bari batugana kugerageza n'imyaka kibazo cy'imyaka ariko bro muri football kuki mugabanye imyaka mane uyu munsi nge nawoze kuri Wikipedia ndeba muhajiri urabiswa twamwiteguye cyane aho kunza gusaga muhajiri ni umwana bro 94 namuruta bya hatari namaze ariko niko bimeze nibwo wavutse aruna burafite imyaka ingagereranyije aruna 32 Itatu n'ibiri. Itatu n'ibiri ni itatu yenda kubira aho. Naje dufate estimation ni deka dere kuri 35. Sije uko urumva cyane cyane itatu n'itatu n'itatu. Ntabwo arayigeze ngiye. Ntabwo itatu n'itatu yari yagize. Ngiyewe niga muri primaire. Aho nari nakina mu gipe cy'igihugu. Kandi iyo myaka ufite ndayifite. Ndakuba ufite impano tu. Umusore usubiza neza cyokora. Okay. Umenye Haruna bwa mbere umenye nko muhuye mwanya. Niyo nzima capitaine ikipe y'igihugu nyakuwa Haruna maze ashaka kuba yaramumenye ako keza na kajya seka gutya si shuti yawe kimubuze keza ashaka kuba yaramumenye nyine kuba ko umuntu ashaka kuba yakiye umuntu bakuru afite ari mutoya yala okay niba ni wibuka neza watangiye uri n'umufana we sibyo cyane ni ngo muhuye mwaka watangiye kumwumva hamagarwa mu mavuri Haruna nko muri 2007 2007 oya ariko ni mbere yaho kuko ngiyewe niga muri primaire ngiye ndi sire niga navuye muri primaire hafi muri iyo myaka ariko ndi muri primaire yarakinaga mu kipe y'igihugu washose arega umupira ari giye buri mwiza oya we ni na mwiza mu mupira none Cristiano afite imyaka Cristiano hafi 35 Haruna muruta Haruna sha Haruna shoko kuba ahubwo ngiye wenda namuvugira Haruna yaje ninza ari mutoya cyo cyo muto ariko bro icyo kintu cyo kwiba imyaka kibaho oya ni resulta kize duruke muri premier muri abakinnyi mumeze nk'aba baby ibyo ngiye ni byo ugabanya imyaka gusa mu ntoki ze 40 n'ibindi ntabwo ari imyaka utarenze ari ikipe ngo yabatarenze muri za Congo ari imyaka batarenze ni na kazi umupira ni nka kazi kandi muri rusange so nawe nyeka kubonye ahantu baguhereza akazi runaka kaguha amafaranga runaka bigusaba kugabanya imyaka kandi ufite uburyo wayigabanya munyeka ko nawe utabyanga so rero ndumva ku debating ngo imyaka kanaka ngo kanaka bakinye bagabanya imyaka ndumva ngiye
Bakubara akazi kandi bishoboka. Rega no banyigaho imyaka n'ubundi na abanyamahanga ko bashaka gukina mu gihugu babone ko ari muto nkanje na yigabanya gutese ko ari mu rugo. Nye imyaka wabonye nyine niriye. Kandi no kuvuga ba mwanje tujye turarebera ishusho y'umuntu mu kibuga niba ashoboye twekurira imyaka. Ubundi be nizombaraga koko niba zifite ufite 60 urimo gukina mu kibuga nk'ufite 20 bitwaye. Ziratari nawe ukina? Kwaza wa Ariko 60 no bagira umwana mwe imisi. Ako muhaji? Ara aga scandal kigeze kubaho. Rekana nako nka kubaza. Ugikina Dubai. Ngwa wigeze kwambukira nyintara ngo ujya kunywa kabyeri. Wateze private jet, wateze iki? Kabyeri senda kanwe njewe. Kanje nibyo. Waze ko twakubonye arete tukakubaza. Yende umizirima nago ngo njyanwa kabyeri. Ariko nkunda gutembera. Warabyumvise ariko? Ya abantu nyine bavuga ibyo bashaka. So nshobora no gutembera ariko nyuma y'akazi mfite uburenganzira bwo kujya nshaka yo nagakozi. Ntago yenkunda no gutembera muri weekend uko byenda kose nafite akazi ngomba gutembera. Ko ntago umupira nari gereza. Nabyumvise twibashije cyane mwagiye kaza twibaze keza ko byenda kose. Nafite byinshi cyane byo kutubwira. Ariko ikibazo nuko njya kumubaza. Keza uri umuntu fiance, umuntu ufite fiance, aba afite amazoni. Ya twabana kubera ko nge nago njya nkundana n'umuntu ntafite intego cyangwa mubonamo future ejo hazaza. So nuko yenda ari igihe ibintu byanga because you know I was engaged before. Yeah. So rero nago nabyanga. Ariko nge yo nkundanye n'umuntu biramutse bibaye byaba ari byiza kuko nkundana n'umuntu kugira ngo ejo n'ejo bundi yenda tubane cyangwa tuzuba ku muryango atari ibyo ntabwo twakunda. Oya usibye nawe atana n'umukobwa mu Rwanda bakagaritse icyo tubugishwe. Ntabwo navugira abandi ariko he's a good guy. Uramutse utari wowe aka kanya na Trina akaza kuguteta ariko atari keza aje guteta wavuga oya still aracyari nge ari the trainer n'Imana wabanzane ari keza nawe tujye tuvugisha ukuri ahubwo tuvugisha ukuri urukundo rubanza mbe rero wenda ndimo ari n'umuntu utemera Imana ariko wamenya bimeze gute se ratanyibwire cyangwa wimba the trainer iwe Imana yes bo hari abantu basenga inka yashoboka ye nge rero ndi umukristo ndi umukatolike yeah so Imana niyo ya mbere. Ahubwo wasa Imana ngo wamfashije dutune akaba hafi yanjye. Imana ishimwe cyane. Aka kanya ejo bundi ndarimo numva ikiganiro hari umuntu hari umukobwa waravuze ngo ngiyeho hari amafaranga ncanga nkishije ku buryo nkibagirwa ibyo natekerezaga. Aka kanya umuntu araje gusinya sheke ya 100,000,000. Apartement. Vira nziza cyane hari ahirye. Yanditse ku ikeza. Ahubwo ati ndashaka mu gitondo tubyuke tujya mu murenge. Wabona umwanya wo gutekereza? Yego. Estekereje? Pourcentage yabari wowe? Nini nabereza 50-50 kubera yuko ngiye ntago nirukira ibintu cyane ya turi ku isi yo gushakisha kandi tuba dushaka ibintu yes ikindi amafaranga yaguze umwana w'Imana byo nabyo ntitubyirengagize ariko rero nitwirengagize ko hari n'abandi bafite nayo mafaranga arenze izo 100,000,000 ariko badafite amahoro ejo n'ejo bundi bakora divorce. Okay, ntabwo twe dushaka kubana. Warimo arashaka pafu kagaruka mu rwiwawe nana umuntu mwabanje kubibwira nani iki niwe nawe mubiziranye pafu what do you mean na ejo nabonye ikiganiro cya ketchup arimo avuga ati jyewe unzana izo 100,000,000 ushaka ko tugira uko twigenza ngo njya nkitayo ntabwo ndi kubyumva neza mwinyense buru ubona uvuga ngo yakwishyura nyine ukamuha. Mwagiye ntagaca ku ruhande yumvije bigoranye ndimo ndaca ku ruhande reka byoroshye. Ni ukuvuga ngo nk'uko warumbashije nawe akazana izo 100,000,000 akazi guterekera hariya urazi ntandi ubwo nashe kutaza kuvuga uti hari igihe yabitazigamiye araziguhaye kashe uvuga ati genda shaka ijoro rimwe turarane ntabwo uribuze kubimenya urabyikongere wigende wabona umwanya wo gutekereza wowe nayitekereza
Kubera ko impamvu nayitekereza nubwo navuze amafaranga yaguze umwana w'Imana ariko ingaruka twese ntitwari duhari ariko na n'ubu twese iracyadukurikirana urikumva so rero ni kimwe ko nanyu nshobora kwita nihutira ayo mafaranga ariko ugasanga nkuyemo ibindi bintu hari abantu bakura amafaranga ngo kuzimu niko mbyumva niko byumva so ushaka gusanga rero nk'aya amafaranga yakuye ahantu yayabonye yisha umuntu avuye nk'iburayi akoze amadega runaka so ukeka ko aya amafaranga se atafite umuvumo anyway ushobora kuyanga ushaka no kuyemera ariko gutekereza ariko ntekereza ko rizita n'ubundi yabizwe nubwo abanza gutekereza ko yabizwe kubera yuko iyo ufashe time yo gutekereza ubu ufite kote ya positive na negative kuba akemera ikintu cyanukemera ukacyanga so rero byose babishobora urabyumva gute we ibyo bintu keza arimo kutubwira urumva harimo akantu kikuka cyangwa kubera ubuhano ubuzima nyine turimo urumva yayarya tu nuko turi mu kiganiro ariko turi ku ruhande yayemera ntabwo ndi kwigira marayika ntunyumve nabi sibyo ariko icya mbere haguma ubuzima uri kumva njyaho kugira ngo ejo mfite amaguru mfite amaboko ntabwo nzi ikintu kiri muri iyo nzu ngiye gutoramo ayo mafaranga uri kumva kuko nta n'umuntu waza muzima ngo ahita aguhereza izo miliyoni ijana for six kugira ngo mwishimishe so bibayeho rero ni ukuvuga ko ushobora ahubwo wowe wakibaza cyane bati uyu muntu ahubwo bitebye uvuga ngo aratanga miliyoni ijana ku bintu yo gukora sex abaye menshi cyane byatuma utekereza yes amake yatuma udatekerezwa oya nago ni ukuvuga ngo ikintu ngende kuvuga ashobora kuba ari make umuntu akayemera cyakanayanga ashobora no kuba ari menshi ariko ikintu ndi kuvuga umuntu wese ugiye kukubwira ngo ngiye kuguha amafaranga kubera iki kintu kubera sex kubera sex uri kumva wowe ntimuziranye ugomba first of all kumwibaza uri kumva ariko njye nawe nshobora gushyira ubuzima bwanjye ahantu haba imbireba uri kumva ariko biranashoboka ko umuntu yayafata ya ariko mfite umugabo kandi mfite ama okay mfite boyfriend na mfite umugabo mfite boyfriend tichira isoko kabyaro ya come on mfite boyfriend never no regarde nubwo barateye vindi atera pompage mfite boyfriend mfite namaboko mfite namaguru yabasha gukora kandi na opportunities ishobora kuzana ayo mafaranga umuntu ashaka kuzibona cyangwa kuzigira tuba tukiri bato na mpamvu rero yo kujya gutekereza ngo ayo mafaranga no hari akabazo k'amatsiko mfite ntabwo nzi niba uwo muntu yaba yari yakwibeshyeho cyangwa se atakwibeshyeho nta nubwo nzi ko wabyemera cyangwa utabyemera haba harigeze haba igihe ko umuntu yigeze gutangamo pase kunangamo pase muhajiri ni inshuti yawe cyangwa se undi muntu akaguha undi akagupasa undi mutima agatanga nimero atuye umwana rwose wabona ariko no kuri detrena ko byagenze oya ntabwo nabimenya kubera ko buri munsi umuntu ashobora kwakira amamesaje mashyashya y'amanimero mashyashya nicyo ndi kuvuga ariko ntabwo ushobora kumenya hari uwo baza wakuyeho nimero yanjye akaba onete akakubwira ko nayikuye kuri uyu muntu urashaka tuvugane iki akakubwira ya kubera ko njyewe ndi straight n'abantu ntabwo nzi guca n'abantu banzi ni uko ngo ukomeze mpita nkubaza wabonye nimero yanjye gute cyangwa se urashaka tuvugane kuki mwaji niko ateye koko urabizi neza oya ntabwo mbizi kuba ari kumutereta ubuse nakubwira ngo ntabwo narabikora ngo mubuhe biyo pase oya urumva aravuze ngo n'abashuti banjye barabizi ko ariko nteye kandi muhaje urizi inshuti ya keza kuva kera ngende umushuti we ariko ntabwo ndagerageza kumuha iyo pase urumva cyangwa ngo ambwire ngo hari umuntu nyine gutya na gutya ariko urabizi ko ari sitirike urabizi ko atajya aca ku ruhande ndabizi ntajya aca ku ruhande akantu waba waramubwiye agahita gutungura uko utamutekerezaga ni akahe oya keza n'ubundi iyo umubwiye ikintu mutari kujyana arakubwira hari igihe mwari mwashwana wowe nawe mwavuye ikite niba atari ibara ntabwo mbyibuke niba mutarakundanye mushobora kuba mwarapfuye amafaranga imodoka
cyangwa umukope cyangwa umukopine ibyo bintu no ke nibo byibuka ni kimwe ni ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe inshuti n'ese nta abantu b'inshuti ntibabura utuntu bapfa ya ariko turi aho ngaho kwako he's like my brother ya tutatuma dushwana burundu ariko ntago abantu bashaka kuri utuntu bapfa uramutse uri kumwe na the trainer akagusigira telefone yewe ifunguye na password irimo wagira amatsiko yo gushaka kurebamo ya sohotse yagira urugero yagiye nko muri dushe wasigaranye nayo ndamwizera nta nubwo telefone zacu buri wese azi password yundi bya bintu nyamara ariko muhaje umugisha muhaje kandi wabona TV ejo bundi kuri anniversaire yawe Abona nawe yaragize crush kuri muhaje ntagagishijikajwe no kumva yakunda numwe star ariko abakobwa ngo batari abastari ari ukuntu kujya bamenyekane bakunda gushaka kubana n'abastari cyane nago nahabimenya kubera yuko njyewe nkirangiza amashuri nahise ntangira kumenyana n'abantu b'abastari kandi duhuriye mu kazi pana kuvuga ngo nakumva nshaka kujye kumenyana nabo gutya ya so nago ubona biterwa n'iki abakobwa bakunda bakundana namwe cyane ariga none se twese turi abantu ntega natwe turi abantu muba mushaka bakunde mwe nyine namwe byababera natwe biratubera nyine rumba umuntu ashaka kubona akakwishimira ni ibintu bisanzwe kuko nyine namwe tuyaburiyayo akenshi abakobwa niyo mbona ari ibintu bisanzwe nuko abandi bantu bayifata ukundi so abakobwa nyine babaho bumva yakundana n'umuntu umustari urumva kumva uyu muntu umustari akumva ko bakundana ariko nta mukobwa umukobwa uri kuri nivo ntago yaza gutereta ntabwo se kukwiteretera ntabwo bishoboka umukobwa muzima niwo batereta ari nari ntekereje umaze igihe kingana gite uziranye na Keza ashize igihe kinini imyaka myinshi ashiye imyaka myinshi kabisa Keza ujya ubona aberwa n'iyihe myambaro Keza akaberwa na yosera wowe imyenda yose ubona ari sawa Keza imyenda yose ubona ari sawa ari neza ni ikihe gice cy'umubiri we ukunda kurusha ikindi amen cyoya nago nyine ndavuga bro uri musaza ushobora kubona uti Keza afite ikibuno cyiza Keza afite ibyiso byiza Keza afite ibitoki byiza Keza yewe uretse kumukunda ko ari inshuti yanjye nanubwo ngiye mu mutekerezaho kuko nago ngiye nanjye mfite umuntu ntekerezaho ngiye Keza inshuti yanjye ibyo bintu ntabwo nabitekereza wowe ufite system mwiza uzaza umutekerezaho ngo afite oya ntabwo namutekereza ariko mba mbizi ko iyo ewa izo buri azifite za gandaje none se ubwo nawe ibyo ngibyo bishya ku ruhande ukikawusha urumva ukamenya ko bidahari mwaje uhuza gute ko umusore n'abana bakubwiye beza dufite muri iki gihugu ko uru Rwanda ruri mu bihugu bifite abakobwa beza pe ikintu cyambere kimfasha mfite umuntu nkunda ijana ku ijana nicyo cyambere kimfasha kandi eba nanjye niwe mbamona ari wa mbere ku isi mba bureze arabaje akabazo cyane iburengerazuba cyangwa mu mujyi wa Kigali hano araundi hano mu mujyi wa Kigali ubu none ahita nsohoka tugeza tubonana ariko cyagiye muza Keza arakabazo yakubajije Keza ni Keza kabisa ke mumbarize ka kabazo oya karakabaze se gukarangiye reka Keza kakubaze urumva nkagize arashana ingaruke se wabiretse tuzigana wa nawe nusha kugaruka ke mu mbari nge na nagaruka nyama bari ngizigana ni bashaka yaye kintu nge nifuza kubaza muhajire acho nacho baza nari bi okay wa mbari rukambira ibintu bitatu ukundira umugore wawe umukopine wawe bitatu ariko nyine ubu ubona niyo mwashwanye niyo mwashwana ubu ubona byo nyine byo bistiri bikomeza ari byizere bisigara ari byiza imbere yawe anga urakoroganya sana kwa ko no kuvuga ngo mbivuze akabyumba ubutayaje bigutegeje yaza binega suru mudakoza makosa musubize ni mushiki wawe ni wowe mwizani nabeshe aragushikaje niwagushike murashuka niwagushike urumva njye aho ngaho ni wowe na njye mbona ariko mimubwiye ugasanga ahisa zamu utayajya akora amakosa agahita gutega bya bintu bitatu
waretse nkayigumana ku mutima wanjye nkazaye. Okay. Uteganya kubyara ryari? Ngewe na kubyara ngewe umusheri wanjye munda ndimo ndayimusaba. Urumva? Ya Evan uko benda kose ni bice ni muwe mbimusabana nigiye tumaranye ntagura mwaka bizangiye atabinkore cyangwa aratwite ngewe ibintu nkubwira nuko nge ndimo ndamusaba urumva ni uvuga ngo nase umugore se samezi mweruka kubona samezi 9 aracyara bafe nakubye ko ari mu uriya mwaka bare duhereye nona bare duhereye nona Mwajinda nubu bimusabe. Eh? Nubu duwe na musaba nkamubwira. Cyangwa byarabe bibaye ariko nagurishwa neza. Oya, nye nubu nshaka kumusaba nkamubwira ati uzambabarire urumva. Uriya mwaka basi. Uzamubebe. Oke, neka nawe tukugarukira ku gatoya. Ndetse na no baraza kumubaza. Ndetse no n'umusore uteye neza cyane kubera imyitozo cyangwa se n'akazi ke ka buri munsi munsi kuwonde. Igice cy'umubiri ukunda cyane iki? Nkunda mukunda wese ariko hari ahureba nawe ukabona haragukuru shaka nkurura hose hose wari wamubona saa 10 byiza mu gitondo abyutse mbere yuko abareba Nese wabura kumureba. Nego wabura kumureba. Abyutse ega keza n'umukobwa muko. Babyutse ukuntu ubukabye. Arazinduka ari mu kazi so dushare yo guhura Ya. Yashatse muvunya yashatse kuguta mu mutego uko mwararanye. Eh. Akuze Brez barasobanura ibiki? Umuntu kuri iki kiganiro rata cyangwa se bene utabyumvise. Brez bayigira umusesenguzi kubera iki? Gira ibintu bya tari. Ni inzobere. Nese uno bwa mbere rata kafi yari yagufatira yo kuburyo uwe nago ari wararandi hano. Yacukura bibo. None zenye ku kintu burimo kuzana mu sobanura bwinje. Wajya mu dukane mu kiganiro Brez. Sheri wanje. Kubona na boye buryo. Nyine n'ose. Mwenye mbere manje. Nishere ya mama yuka kubonana. Ati kubonana mu we buryo. Wabona babonana mu buryo bwinshi. Nge turirwana. Umva namukangiye yo. Namuyitonto twari kumwe. Urumva rero. Mwaji turahorana. Mwaji. Nika nkubaze. Nibura niki cyari cyakubangamira mu ijuru hagati yawe nawe? Ngewe? Kintu kibanga cyambangamira se? Kikubangamira. Oya, kimbangamira. Aragona. Rumwe cyinshi. Oya, sheri ya gona ni ibintu bi. Yari yagona ukabyumva? Ni bibasanzwe. Kagona. Oso oshera gonye. Oya, nago ngiye uwanje gona. Ariko ngiye nshaka kuba ngona. Rero biri ni ibintu bisanzwe. Wo kugona ni bisanzwe ariko. Kwa ko sheri ketse ngo ndanye nkawo. Ni ngomora ko ambangami. Ariko ndi kumwe na sheri wanje. Ntago ambangami. Ibyo akora byose ntago byo bikubangami. Ndimo neza kabisa. Erika kurari we ryari. Cyangwa ahirwa kuri ari wawe ryari ngewe ijoro rya cyeye eh subona narubonye ndi burare neza mwaje ndakwenda akajya cyakurande mwaje ibintu byo mwaje mwaje cyangwa wese ni ndi burare nta n'ikibazo kabisa nase ushaka ngo wese sheri wanjye kweri ko tutari burane kandi turi bazuri kumwe cyamwaje saba imana wasaze kukugirira ubuntu na wa mubedi wawe no muteye iri byabyifuzo basaba ya dushaka kuba tunandi kumwe tunaga ari paka buri munsi iyo wifuza Singombe ko uri munsi byo biba. Eh. Ariko twa turi kumwe. Okay. Ikintu cya avance ugitekereza gute ku mungu n'umukobwa wawe? Bibaho. Bibaho kandi kuba byemera nta kintu bitwaye. Ndabajije kuri keza. Kuri njyewe. Keza bayisubije songo. Mwanyizaniye sha. Mwanyizaniye. Ke byakira gute? Arabajije. Kadasi. Kodatsu. Ko wowe urimo gusubiza. Na kintu bitwaye? Wari wayitanga. Reka tubyihore igisubizo twakiyore. Twakiyore. Reka dukomeze sasa noneho. Ke. Reka nkwibarize nanjye. Detroit namuraherukana. Yego. Detroit niyo mugihura n'iki kintu ahita akora. Tugihura. Ako kanya. Hari twa dosalitation bizu byo nibintu wenda biba bimeze nko kunywa amazi. Ariko nta kindi kintu akora nyine
No, I tambaza bite baby. Ubangamirwa n'uburyo cy'abandi bakobwa bamufata iyo bari mu myitozo hari mu kazi nubwo aba ari akazi ubona hari igihe akazi akaba ari akazi umuntu akajya akavuga cyangwa ntabwo wari wahagera nibura ari gukoresha imyitozo no hari n'igihe tujyana hari n'igihe mujyana nta munsi n'umwe ujya ubangamirwa n'akazi ke na narimwe kubera ko namumenye ariko kazi akora kandi nago ibye byambangamira na rimwe kwako nzi ko ari umuntu ukunda akazi akora kandi atashaka kukavanga n'ibindi bintu njye ibazo nafite kuri keza birimo birashirana ubu tuvugana kuko namaje kunyurwa ibyo najaga keza zigusubiza ariko nanjye namuhajiri nawe namurangije muhajiri wakurangije ujye ubona usigaje igihe kingana gute muri equipe nationale cyangwa muri ruhago muri rusange yari muto nagiye afite imyaka Nibajiwe bro harumutse mwari muri lokale Olivier wa mutipe wo mugardie wanyu ahita avugisha umukobwa twa Sharon baramwirukana umukobwa ariko nawe bari awe ntago arayavuganye n'icyana n'injoro na yagenze gute ahagenze ngiye ntago nago nabibonye gutyo urumba nago ndi buze kubijyamo kuko utaza no kuva ukiteranya na nubwo ngiye birimo urumva byaje ngishweka ariko ku bwanje nta kibazo kirimo wabonye nta kibazo ku bwanje kugawe nka muhajiri judgment yawe wabonye urivi nta kosa yarafite simbizi nako reka ibyo tubira abashinzwe discipline mu mavubi utaza kuvuga gateranya umwana w'abandi nyamuneke buretsiga ndi moneza kabisa ahubwo rata twibwiriye ku bwe bwa raga nicyo kiza kiba kirimo gukora byo barigijimo n'icyo byose afite ubukwe vuba hano ni byiza nyine natwe yari kugira kutwereka umutoya kuri twebwe yatwereka ko tunazo twabikora ariko rero mu ikipe nasiyonali yamaze iminsi arimo kuba mutuntu twiza cyane ejo bundi bakimenye barabyaye ubukwe bwa muhajiri bambi bwanuza bwa raga ugiye kuba vuba ahangaha yateye muhajiri agiye kubukora ariko ntabwo yasaba umubebe gusa yahita akocora amani fo ariko harimo abantu bakuru dutegereje nabo ariko se ujye unebera keza ari kumureba urujisho rwa danje ke hari ikintu kiri inyuma y'ibibi ndabizi reka dushimire abatumirwa bacu byari by'agaciro kubana namwe mbakangure gukurikira iris.rw cyangwa se iris.rw wa ke turasoje kandi twe turimo tubashimira yaba guturuka kuri wowe urugendo rwose wakoze umuvandimwe urugendo rwose yakoze ubasha kugira ngo kandi mukaduha n'uyu mwanya twaje kuganira dusurize letrina dusurize sheri turabikora uramubwira ngo ugeze ndamubwira turukarunguruka urugendo TV baramusuza atarusuza niba utari wakora subscribe ku Rugendo TV nyamuneka banze ugiyeho kandi ibiganiro byacu twaje kubisharinga bigira ahantu henshi cyane n'iby'agaciro namwe mujye muryoherwa ariko nuko twaganirije abastari namwe mukanezerwa ubu nta muntu wari uzi yuko Keza ari umufiyanse wa The Trainer ategere ariko by the way ejo muri kuri ntuza yawe kuri biri yawe urimo yitegura neza right ariko tugaruka n'umushuti ntabwo ari byanze ntabwo byari boyfriend ntabwo yego ni boyfriend wawe ubyemeye yego none se ngo bazerate ntibirimo gutegura birthday harya ni ku itariki zingahe 30 urimo uritegura neza fresh erega nta bindi byo kuvuga ngo kandi wabona hari ukuntu kari akantu kazabazatera ivu umusore kandi nyamara jawe ese ubundi ubona barimo kuyiteguriza abari surprise mese ndabizi ntabwo muvunyi wimurushya The Trainer ni uri gutegura impeta niyo supplies na kindi kandi Keza ubwo The Trainer amezi nyigisubizo ni yes muhajura akoze cyane unsurize Haruna ban ariko na siwo man Abdul na Jihad bose ndabasubiza shamwe ebana ikipe gihugu murimo muri benshi bashye nasuhurize wa muntu nagajya byemera sigaho nyamuneka wikubita ababaza ndasuza share ngewe abaye mu Rwanda iki gihugu ni cyiza cyose kirateka abakwisi mu Rwanda ni kuri yatubereye rwose ke wigirwa wibaza Sheri bizu